ubabaza Yongwe ngo korondura muzi Yongwe yamvugira ibyiza dufitemo abanyamashari dufitemo bakayini ari nwasabye ubundi mbabazi arambwa ati nakwiciye ubukwe narakwangirije rwose fiance wawe yaranyandikiraga twaravuganaga arangije arana binyereka ibyo bavuganaga na maudio yose yamuhaga ufite amaroji no no mitanikira ngo se kuri pastor wa maroji nzabikubwira wowe nzabikubwira nubishaka ukanshaka jewe nzabikubwira uri gushima mu menyo y'intare oya ntare niba uri ntare nange jewe ndayirenze anyiye amakuri mutesi se mutesi ni umudivorce udevurushije inshuro zingahe kabiri ubagiye gushaka gatatu Yongwe nta divorce na rimwe ubundi arinjira mu by'abadivorce arabishaka hiki okay turarangiza hano na Claude tuze kugushaka aya nago je bashakira ko babihonye wanjye ari protocole na turanandika no muraje ndabona okay.